Introduction, Hot Cool Boss, Christian, Wamji, HB, Josué Licos, Amar Studio Production. Bizakutwara gice kugira ngo umubone bizakutwara gice kugira ngo agukunde ubimenye akeneye kumusokana buri weekend mukabyina mufite nicyo muri kunywa mukabyina mufite nicyo muri akeneye kumugurira mastira akeneye kumugura phone photo agashyira magafoto kanyu muri babiri akajya kareba burukwagi kuryama Umugurire cyo kujya nicyo